Bavandimwe shuti zacu dukunda cyane bavandimwe bacu muri Yesu turabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo Yesu ashimwe cyane Amina turabasuje turabapepeye turabahobeye turabagumbiye no kubagundira kubagumbira turabagumbiye cyangwa turabagundiye okay kimwe muri turabagumbiriye turabagumbiriye kimwe muri ibyo ko biri kose barabyumva ni hagati aho ngaho sibyo twagerageje yego twongeye gushima imana mu buryo budasanzwe kuba imana yongeye kutwemerera kugira ngo twongere tuzi imbere y'ibi bikoresho dukunze kuvuga tuti imana yabaye idutije igihe gito intizanyo igihe runaka kandi icyo gihe tugomba kukibyaza umusaruro uko bikwiriye nibyo mu gihe bigishobotse nta mwanya dukwiye gutaka oya ariko ni byiza pe Imana idushobaze dukore icyo tukwiye gukora mu mwanya wa nyawe bigishobotse bigishoboka ejo bishobora kudashoboka yego tujye tubizirikana amena kunda Paulo cyane yakoranaga umwete mwinshi cyane ariko nibyo hahandiye we yabonaga ko ejo atazagera atarahe agakora uyu munsi nkuzapfeje kandi ibyo byamufashije gukorana umwete n'umurava mwinshi kandi wibuke ko yavuze ngo mugere ikirenge mu cyane cyane rwose nkuko nange ngeze mu cya Kristo ni inama nziza yaduhaye inama nziza cyane uko rero yakoraga nkuzapfe n'ukuri nibyo bidukwiye n'ukuri pe amina amina ngo nubwo turashima imana ko imana yongeye kutugirira ubuntu guhura n'umuvandimwe wacu mukanya aratwibwira yego kuko nubwo namuvuga ariko birashoboka ko wowe ari ubwa mbere ukurikiye ubutumwa ari kuvuga kuri icano yanyu ya les 12 ouvriers ngewe mutabona inyuma ya kamera ni Patrick Kamanzi nkaba ndi umupapa mfite umugore umwe n'abana batatu kubwo ubuntu bw'Imana yabaye intije nabwo kuyobora umuryango w'ivuga butumwa wa les 12 ouvriers ufite icano murimo kureba ya les 12 ouvriers mission yacu ni ukujya gusarura vuba na bwango gushaka intama zazimiye tuzigarure mu rwuri kuko umukwe n'umugeni bari hafi guhura Amen. Amina. Reka nyanje nivuge. Amina. Ndi Bibiane Imana ishimwe. Nagira ubuntu na Yesu Kristo ancunguza amaraso ye ndamushima. Kandi ntago byagarukiye aho. Amina. Abo yacunguye bose, abo yatoye bose yadusigiye ubutumwa. Umugende mujye mu mahanga yose muhindura abantu kuba bigishwa banjye adusezeranya ko azabana natwe kugeza igihe azagarukira. Nuko rero uwo murimo iyo niyo misiyo ya mbere dufite tumaze kwakira umwami Yesu ntago tumugumana ahubwo tumushyira n'abandi. Kuko Imana ntiyifuza ko hari umuntu n'umwe wapfa ahubwo yifuza ko abantu bose barokoka bazarokoka rero njyewe nawe tubigizemo uruhare ariko nta kintu kimwe twakwishoboza n'ubuntu no kuba twagira icyo dushobora n'ubuntu dushobozwa byose na Kristo n'ukuri niwe tujye duhora tubizirikana kuba ndaha imbere yanyu nta kindi n'ubuntu kandi rwose ni byiza ko duha Imana icyubahiro ibyo dukora byose kugira ngo bigarukire biheshe icyubahiro rero ndabakunda ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo Yesu Kristo akuzwe aho muri hose ndamukanye wiyumva mari nsubiza Imana igoho umugisha amen reka dusenge data mu izina rya Yesu turi imbere y'ubwiza bwawe kugira ngo twongere tumenye ukuri kandi uko kuri kutubature nk'uko ijambo ryawe ritubwira mu Yohani ibice 8 ukuri kwawe kutubature muzamenye ukuri kandi uko kuri kuzababatura turi mu gihe cy'ubuyobe bukomeye ndetse ikibabaje gikomeye ni uko abo tubona bavuga ko ari abakozi bawe nibo barimo kuzana ubuyobe bwinshi mu bwoko bwawe ariko iki gihe kirageze Imana cyo kurobanura ihene n'intama mu izina rya Yesu Kristo kuko urimo gukora n'umwete mwinshi ukoresha abo warahamagaye kugira ngo umukwe n'umugeni bahuri niyo mpamvu tugushimiye muri uyu mwanya mwiza uyu mwanya tukaba tubishyize mu maboko yawe umuvandimwe wacu umukozi wawe wateguye umunsi gukoresha nk'igikoresho cyawe ariteguye
wowe kora icyo wagennye kandi nabakurikira ubutumwa tubasabiye umugisha ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye amen amen tudatinze muvandimwe wacu tuzi neza cyane buri munsi ko iyo uri imbere y'ibikoresho twatijwe yego no kuri ari kimani iba yagutumye yego ijambo ni ryawe murakoze cyane ndabashimiye mbere yo kongera ikintu kinini mvuga ubwo ari kuvuga monsieur les deux ouvriers ko ari kujya gusarura nise nibuka cyane yari ku Imana yigeze kumpereza nange mbwira ngo jya guhumbahumba ni kigaragaza rero ni ikimenyetso simusiga kuri njye n'abakwizera iryo yereka kukwerekwa ryose burya bavandiwe ntararenga haragenzurwa ntazagira uzanga kubwira ngo Imana iravuze ngo ntubigenzuze ibyanditswe rwose ibyo ni byiza yego ntimuzahinyura ibihanurwa ariko kandi muzabigenzuze umwuka w'Imana ubarimo ndetse n'ijambo narabigenzuye rero ntamanya nuko ari ukuri kose niyo mpamvu rero ntangazwa cyane n'uburyo abantu Imana hagurutsa ibaha misiyo ariko zose zifite intego imwe kujya gusarura nge rero yarengejeho imbwa ko atari gusarura gusa ahubwo ari kujya guhumba humba guhumba humba batabyumva neza bivuze ngo isarura riba ririmo rirangira wowe ukagenda urisoza ureba ko nta byasigaye mu murima ubwo rero ngeyo niyo misiyo nahagurukijwe kandi mpamanya n'umutima wanjye koko ko ari ukuri no kujya gusarura turi ku isaha ya nyuma turabakozi bo ku isaha ya 11 hahandi tugenda tuvuga tuti se hari icyo turi busange mu murima ariko biracyahari kuko wadutoye arabizi neza ko tugiye yego birahari bisarurwa birahari abasaruzi nibo babuze isaha yo iri kwegereza ariko ni byiza ko twihuta tugakora nyine nkuko Paulo yakoraga dufite imbaraga dufite umwete n'ishyaka n'ubutwari rero ndabashimiye cyane iyo nange niyo misiyo nahagurukirijwe kujya guhumbahumba ni kuvuga ngo gusarura ku isaha ariko ya nyuma iheruka hari abatangiye kare saa tatu ku isaha ya saa cyenda ariko njye nahagurukije ku isaha ya 11 ni ku mwuka w'Imana yampishuriye kandi ibyo rero binyereka uburyo ngomba kugendana umuvuduko rero uyu munsi none nti ntatinze ubushize twaganiraga ku kintu cyadutse muri iyi minsi abantu bavuga ngo mwami ariko tugomba kubakorera teste tukamenya ngo abavuga ngo bakunda Yesu Kristo niwe wabatumye ese koko tuzabakorera teste gute ariko Yesu yasize atumurikiye atubwira ati muzabamenya gutya abankunda bose ikizabakubwira nuko bazitondera ibyo nasize mbabwiye gukurikiza byose abazabusanya nabyo ntago bazaba bantu nta naho tuzaba duhuriye icyo rero ni ikintu kikomeye cyane uyu munsi wa none rero reka twihute hari ikintu kimaze iminsi kimbabaza ni suite y'ubwo butumwa n'ubundi kugira ngo rwose bunonosoke kandi abahanwa bahanwe ndavuga gucyahana urukundo guhugurana nk'impuguro Paulo yagiye adushishikariza guhugurana mu buryo bwa kivandimwe twebwe tugomba guhugurana mu buryo biyoroheje ariko kandi ikigomba kuvugwa kikavugwa abantu benshi bari mu madini atandukanye batatane mu madini menshi atandukanye babyita amatorero ariko itorero rya Kristo ni rimwe sinari harenganaho ntavuze ariya yose mubona ni amadini itorero rya Kristo ni rimwe abantu benshi rero batataniyemo bose biyitira izina rya Kristo abashumba rero bari muri ayo madini atandukanye bafite intama nyine bashumbye aribo ba Kristo ariko birababaje kubona umushumba ananirwa gukebura intama intama zikona rebera intama amasega kaza kazigabiza ntabe yakwemera kwirukana isega ntabe yakwemera isega itanyirira bivuze ngo rero abo ngabo ntago ari abashumba umushumba mwiza n'umwe ni wa wundi wemera kuba yatanga ubuzima bwe kubera intama ze ariko abashumba dufite muri iyi minsi ni ba bandi b'abacancuro bakorera ibihembo abo ngabo rero ngo iyo isega ije ntago birushya bayikumira reka da igira iki batwara barayireka ikirara mu ntama umushumba mwiza rero numwe ni muri urwo rwego rero hari ibintu maze iminsi mbona nkitegereza umwuka w'Imana ashima ko nza kubibaganiriza kugira ngo ongendere mu ijambo riri
riri muri Timoteyo urwandiko rwa kabiri Paul yandikiye Timoteyo uramfasha uhasome ibice bine turahera ku murongo wa mbere tugeze kuri kabiri Timoteyo Timoteyo wa mbere ibice bine ibice bine murongo wa mbere kugeza ku wa kabiri ndabona ntari kuhagera vuba Timoteyo wa kabiri yego ibice bine yego murongo wa mbere tugere ku wa kabiri kugira ngo ibyo tuba tuvuga koko tujye tunabihuza n'ijambo ry'Imana kuza hano nkavuga biroroshye ariko reka dusome mu izina rya Yesu Paulo nyine yabwiraga Timoteyo uko akwiye kubigenza uburyo akwiye gukora umurimo w'Imana aravuga ngo ndagutongera mu maso y'Imana ndagutongera mu maso y'Imana no mu ya Kristo Yesu uzaciraho iteka abazima n'abapfuye ubwo azaboneka aje kwima ingoma ye umva rero icyo yamubwiraga mutongera ngo ubwirize abantu ijambo ry'Imana ugira umwete mu gihe kigukwiriye no mu kitagukwiriye uhane uteshe uhugure ufite kwihangana kose no kwigisha kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima ahubwo kuko amatwi yabo azaba barya bifuza kumva ibibanezeza bazigwiriza abigisha bahuye n'irari ryabo ndarengeje ngeze kuri gatatu ariko ntacyo bitwaye icyo nagira ngo tuvuganeho hano no kuvuga ngo ubwirize nicyo rero mpagazemo nje kubwiriza abantu ijambo ry'Imana nta kindi mvuga kitari muri iri jambo ry'Imana ndabasomera ibyanditswemo kugira ngo niba utabonye n'umwanya wo kuri soma ngiye ngufashe ndi gusomere wowe kuza gufungura uyirebere ubwirize abantu ijambo ry'Imana ugira umwete mu gihe kigukwiye no mu kitagukwiriye uhane guhana uteshe imico mibi itangiye kwaduka mu itorero rya Kristo uhugure ufite kwihangana kose no kwigisha ibyo byose ntago ngiye nabishobora n'ubuntu bw'Imana ni wa mwuka wera udushoboraza byose ubu rero hari ikintu ronje kugira ngo duhuguraneho muri iminsi ya none maze iminsi mbona abantu bitiriwe izina ry'Imana bitwa abakristo bavuga yuko bakijijwe yego batwaye Yesu muri bo na wakaba mbese Yesu ari muri bo nabo bari muri we nkuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nimuba muri nge amagambo yanjye aka muri mwe nange mbese mube muri nge nkuko nange ndi muri data abantu benshi rero nuko bameze bakavuga bati turi muri Yesu Kristo nawe ari muri twe ariko hahandi twa duheruka igihamye ibyo ni ikihe niba dukora ibintu biteye isoni ni muri urwo rwego rwo nagiye kubona mbona abantu benshi biramba bazape mbona abantu benshi abaririmbyi bakomeye abantu bateranira mu nsengero baba Kristo bakina n'ibyaha muri make ikintu nje kubahana ni ugukina n'ibyaha hari wenda wambaza ngo ibyaha ni ibiki aho ngaho ibyaha ni ibintu byose bihabanye n'imico y'Imana ishaka niba dufite Imana muri twe hari imico Imana zigashyira muri twe niba ukora ibihabanye n'imico y'Imana muri wowe icyo gihe uba uri umunyabyaha niba wica amategeko y'Imana nkana ugasambana ukabeshya ugatukana ukiremera ibishushanyo ukabyikubita imbere ibyo byose warangiza ukavuga kuri umwana w'Imana rwose nibyo nje kugira ngo duhanane hari wenda abashumba bawe ntabwo bajya batinya kukubwira icyo kintu bitenda n'amaturu bashyira bitewe ni sinzi impamvu urumva baragirira ibihembo ariko umushumba mwiza we yavuze intama ziramwumva za ntama ze ziramwumva ngo intama zanjye ndazizi nazo zikamenya iyo mvuze zumva ijwi ryanjye uyu mwanya ntagari njye uri kuvuga
nijwi ry'umushumba mwiza uvugira muri nge kandi ndabizi ko intama zijwi rye kandi ziraza kuryumva ijwi rero ry'umungeri rababwira ngo musigeho gukina n'ibyaha ibyo byaha rero nje kubabuza by'umwihariko hari ibintu byadutse byitwa prank stop ibyo bintu byitwa prank ku bakozi b'Imana ku bagenzi bajya mu ijuru musigeho gukina n'ibyaha muri gukina n'urupfu muri gukina n'umuriro muri kwishushanya n'abiki gihe murabona abandi bakora ibyo bakora namwe mugakora muragwa mu mutego wa Satani ahari wenda muri gugwa mu mutego wo guha abantu ibyo bifuza ko mubaha nkuko dusomye ngo amatwi y'abantu azaba barya mu minsi izaza y'imperuka amatwi y'abantu azaba barya nabo rero bazigwirizaho abigisha bahuye n'amarariya niba rero ukoze pranka ni iki wenda hano hari umuntu nari ngiye kukubaza uvuze pranka iryo jambo ndimenye vuba icyambere si ikinyarwanda niba ari icyongereza niba ari ikisinzi ndimenye vuba kubyumva mu bantu bakora ngo ibintu byitwa pranka ni ibiki wakurikiye babashe gusa kuko hari abibera mu mwuka gusa gusa batamenya ariko tugomba ibindi byo hanze buriya icyambere ni amakuru kandi iyo turi ku rugamba ikintu rero cy'amakuru ku muntu ku musirikare uri ku rugamba kumenya umwanzi ameze ate strategy yadukanye zimeze gute ese yambaye imyenda isite ese nize tactique ari gukoresha tactique umwanzi ari gukoresha rero harimo nibyo prank rero ni iki ni bintu bimeze nk'imikino iyo gukina ubeshya gukina ubeshya nkaza ngahimba ikinyoma umutima wawe ugasimbuka ukaba wanakwikubita hasi kandi ari ikinyoma cyapanzwe umuntu akarira agahogora kubera ko wangije amarangamutima ugakina n'amarangamutima y'umuntu kugeza ubwo umuntu arira kugeza ubwo umuntu ashobora kugira tansi ikazamuka urugero ufashe tuvuge nk'ubu ngubu hano yego fite imashini yanjye hano imbere yego n'ibikoresho bindi dukoresha hanyuma uraje nasohotse wenda mperekeje umuntu urabitwaye urabihishe n'amaproje arimo n'ibiki byose n'amaprogramu hanyuma wowe nawe ugasohoka sinakubonye nkijijisha hanyuma nagaruka ni mashini yanjye ariri hano yowe niko nari nyisize hano yowe mashini telefone ibyangombwa byose wowe nawe ukaza ukavuga uti nanjye nkije nka feza sambura nkaho kuko duhamagare polisi rwose bintagari umutima ukajya mu mutwe ukanamfasha kubishaka tukabibura hanyuma nyuma uze kumbwira ngo ngo yari prank nibyo bisa bityo ibyo bintu bireze mu bakozi b'Imana bireze mu bwoko ubwoko bw'Imana mu bakristo bireze ibyo bintu rero umwuka w'Imana arababwiye ngo stop n'undi munsi n'ikindi gihe ahari wenda mwarabikoze ntihagira umuntu n'umwe ubabwira yuko ibyo bintu Imana ibyanga urunuka ntimugakine n'ibya urakina ubeshya sinsaba bavuga nk'ituba tubeshya kubeshya ni ari imikino kubeshya itegeko ry'Imana tugarukira amategeko kubera ko mu rusengero musengeramo ntawe utinya kuvuga ngo amategeko y'Imana nawe yero yaragiye mufite agakiza ko mucyuka ariko agakiza gakandagira amategeko y'Imana ukabeshya ukumva ntacyo bigutwaye ejo uzacura umugambi ukine wica umuntu ese umwana wawe uzabona ukina uko ukina ubeshya niko wakina wica niko wakina usambana imagine to uri gukina noneho usambana ngo ni ukubeshya ngo uri kwiya gukina n'ibyaha ni bibi ni ikizira ngo reka somane n'uriya mugabo ngo yari prank urumva nama yari Satani bari gukoresha kugira ngo cya kintu cyari ikizira
ugitinyura abantu utinyura abantu ko kubeshya nta kibazo kubeshya byabaye umukino kubeshya byabaye umukino ni kubeshya niba bibaye umukino abantu barebera gusambana biraba umukino abantu barebera kwicana biba umukino abantu barebera none rero ijambo ry'Imana rirambiye ngo ntimukisanishe nabo mudafitanye isano ntimukishushanye n'abiki gihe ibyo bifite ababikora ni mubibarekere mwebwe kuki ubwoko bw'Imana mushobora kwigana imigenzereze y'abanyamahanga kandi Imana yacu yaratubujije imigenzereze nk'iyi ariko ukava gukora ibyo warangiza ngo haleluya ukaririmba ukuzura umwuka we ndibaza uwo mwuka wera ni umwuka wera cyangwa ni imyuka yindi ntazi kubera iki urimo urakina wibahetse ababwiriza uwo mu mugongo umwana ubona abona ukina n'ibyaha agufata ate ejo uzamara gukina n'ibyaha ukina ubeshya ukina usambana ukina wica ukina nibyo byaha byose nkuko amategeko abereyeho kutwereka ikiri cyaha n'ikitaricyo umumaro wayo ubundi nuko nta kindi amategeko y'Imana abereyeho kudushinja ngo iki ni kibi ntugikore numushinja w'ibyo dukora bibi niko bimeze amategeko y'Imana numushinja udushinja imbere y'Imana none bakakanya uwo wuzi ko ukora prank umenye ngo itegeko ryo kutabeshya riri mu mategeko y'Imana kuva ibice 20 cyangwa se bari muri abarebera muri Bibiliya y'abakatolike iyi mu kamisiri umutwe wa 20 umurongo wa mbere kugeza kwa 18 gutyo mugende musaba amategeko y'Imana muherukiraho kuzongera gukina n'ibyaha ukundi kirazira kubeshya none urimo urakina n'ibyaha uyu munsi rero nje kubabuza mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo mwitandukanye n'imigenzereze isa niyo mwitandukanye no gukina n'ibyaha ukundi ahari wenda nuko utigeze umenya ngo ikiri cyaha ni ikihe ariko uwo Yesu uvuga wakiriye iyaba wari umufite koko iyaba wari ufite uwo mwuka wera twahawe kubwo kwakira no kwezwa n'amaraso ya Yesu ntago yari gukukundira gukina n'ibyaha uyu munsi urakina ubeshya abana bawe barakureba ejo nabo bazabikora cyane utandukaniye he nabisi ugarukiraho rero ubwo nibwo butumwa bunzanya ugarukiraho ugarukiraho uherukiraho rwose reka rero turiye dufite ikibazo gikomeye hara mu madini atandukanye hari ibyanditswe dusomera intama ziza zitugana hakaba n'ibindi byanditswe dusoma ariko ibyo ni ikibazo gikomeye nagira ngo tugende umenye ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana kandi bifite umumaro wo kutumenyesha icyiza n'ikibi sinzi niba twahasoma tugende dusome abaroma ibice 12 ibice 12 ndabona tugiye kureba uburyo tutagomba kwisanisha n'abiki gihe ibice 12 umurongo wa 2 kandi wenda nahera ku murongo wa mbere ariko namwe mwahisomera nuko bene data ndabinginga kubwa imbabazi z'Imana n'ukuri ndabinginga kubwa imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana tanga umubiri wawe uhe Yesu Kristo awuturemo namara kugutura amazaba umugenga wawe ntakazakwemera gukina n'ibyaha amen hanyuma ariko mutanga imibiri yanyu iturwemo n'Imana ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye umurongo wa 2 niwo nashaka cyane kandi ntimwishushanye n'abiki gihe none se abapagani barakora prank nawe ukayikora mutaniye he kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo ntimukishushanye n'abiki gihe ntimukishushanye n'abiki gihe aha ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose ntimukishushanye n'abiki gihe
ahubwo muhinduke rwose mumenye ikimana ishaka mumenye ikishimo nibituye muri mwe ni gute yabemerera gukina nibyaha uwo mwuka batuyemo wera ni ubabwira gukina mubeshya mukina namaranga mutima y'abantu oya murabeshya ntibikabe murabeshya uvuga wese kwazi imana yubaha ijambo ryayo kandi arigenderamo nicyo rero nagira ngo mbahane mu izina rya Yesu Kristo kandi ndabizi neza umwuka wa wantumye arabagenderera abemeze ku ibyo mbabwira mutagomba gukina n'ibyaha ibyo ari byo byose uyu munsi mbabujije gukina n'icyaha cyo kubeshya mu byo mwita prank none uyu munsi wa none rero muherukira ejo muzakina musambana ejo muzakina mwica murakina n'ibyaha ayo niyo mayeri rero satani yadukanye ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo ibyo urabikora nka kwihorera ukibwira ko mwanye nawe nyamara ngo nzabinyuza imbere y'amaso yawe uko bikurikirana byose icyo gihe uzavuga uti ntago nabimenye se kandi ijambo ry'Imana ribereye kuduhugura Imana ryo amahoro iduhana umugisha kandi ibi bintu birakwiye hari wenda habuze undi wabibabwira ndabibabwiye mu izina rya Yesu Kristo niba pasteur wa batarabikubwiye umushumba batarabikubwiye ahubwo tangira umwibazeho ni gute wabona umwana ari gukina no gukora muziko akina n'umuriro ukamurebera aho ngaho hakubere intandaro yo kwibaza ngo mbese uyu mushumba wanje ni wa mushumba mwiza ubona masegaje ibirura bije gutwara intama aho kugira ngo abirwanye akabireka iyaba yari umushumba mwiza yari kuba vigila akamenya ikije cyose gutwara intama akakirukana ariko ndabikoze mu izina rya Yesu Kristo kandi mbwirijwe n'umwuka w'Imana musigeho gukina n'ibyaha cyane cyane mu byitwa prank mubiharira batazi Imana ntimukishushanye n'abiki gihe ntibikwiye rwose nimwitandukanye kuko umuryango w'Imana ugira uburyo ubayeho kandi kiwutandukanya n'andi mahanga nuko witondera amategeko y'Imana kuva ubu kugeza iteka ryose nta uvuga ko azi Imana ngo akore ibyangwa n'amaso y'Uwiteka aho rero niho tubona yuko agakiza muvuga mutwaye ntago kava kuri Yesu Kristo watwitangiye kava kuri Yesu wundi ni kinyoma n'ikinyoma rero ndatekereza yuko muri kumva neza icyo mvuga ibisigaye umwuka wera bibumvishe mu izina rya Yesu Kristo amen Yesu aguha umugisha mwinshi cyane mushiki wanjye ukoze ku kintu abantu benshi batatekerezaga kuko nkuko ubivuze mise nibuka ndimo kureba nanjye ndabona hari abana b'Imana bamwe mbona kuri za social media babikora wenda ntibari bazi ko ariko bimeze wenda abashumba babo ntibabibabwiye n'ibiki ariko ni ukuri nibyo ntago wakinisha ikintu uvuga ngo ndimo gukinira mu kinyoma nuko ari ibinyoma gusa ntagaru ni imikino gusa ukukina ukandagira amategeko y'Imana kandi Yesu yaravuze ngo niba munkunda muzitondera ntago uzayakinira aho ijambo ry'Imana yavuga ngo ntuzajye uvuga izina ry'Imana mu bintu by'amanjwe hari n'akandi kantu umwuka mishuriye muri aka kanya benshi bitira izina ry'Imana pe ariko kaza ugasanga kugira ngo ibyo avuga ngo byemerwe ari kuza azana indahiro ngo ndakagira nte yeswe ngo Imana inca amaguru ngo mbure ubugingo mwabakozi b'Imana mwe uwo yavuze ngo muzitondere ijambo ryanjye ijambo ry'Imana ritubuza kurahira mu bintu by'amanjwe ahubwo riratubwira ngo yego yanyu ibe yego oya yanyu ibe oya rwose umwuka w'Imana icyo kintu akikoreho mu buzima bwanyu ndabahugura nka mwene so ubafitiye urukundo utifuza ko hari n'umwe watakara ahubwo mwese nanjye ko twakwinjira mu bugingo buhara ko bwa Yesu Kristo amen reka dushime Imana amen mana turagushima mu izina rya Yesu Kristo
urakoze kwihishurirwa rikomeye unyujije mu mukozi wawe umugirire neza umwana wawe watoranyije mu gihe gikomeye nk'iki ukomeza umuhishurire kandi n'ukuri akomeza umugisha kubwa benshi ndetse azane benshi kugwa gukiranuka umuntu wese wakurikiye ubutumwa na umugenderere umuhishurire ukuri kwabyo ndetse yihana bireke mu izina rya Yesu icyubahiro kiri cyawe mu izina rya Yesu dusenze twizeye amen amen bye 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 turabakunda irakuse naje vuba yoro mugeni naje vuba